nkabasha kuba narihindura ibara iriya nkarigira magenta, ni ukuvuga ngo hano ukuntu ugenda uhindura amabara ya contour wabo ubwazo, noneho zigahita zihindura amabara no kugenda murazeditinga n'ibintu bisanzwe. Noneho ikindi dushobora kugenda turaguhindura noze style z'ama point, ni ukuvuga ngo iyo ugiye muri za point, hano muri point group module 5 ni point kuko twase tukajya kuri property, ni ukuvuga ngo hano basic ushobora guhindura style ya kari agasembore ka point nk'ubu kari agasaraba, ariko nshobora kugenda nkabihindura wenda nkazireka ziri basic point label style, nshobora kuzihindura ukongeza, ariko noneho kubera ko hano byari meza drawing ngiye kugira nani ningira none amapuye byose bireta bigenda sigarane controller yine kuko nizo nyine kuba nkoresha kugira ngo naho nza kushyira alignment yanjye cyangwa se center line y'umuhanda ngiye gushushanya. Kugira ngo ukore alignment rero hano turaza gukora alignment ebyiri, ariko ngira ngo nze kubereka amakosa ushobora gukora mu gihe cyo gushushanya ukoresha wenda parabole cyangwa radius za kurubire y'ikorose, kuko turi gukora design wenda hakaba hazamo ububazo, ni ukuvuga ngo ufata iriya poly line nk'uko nari ndimo mbibabwira, ni ukuvuga ngo ukirika kuri poly line wenda ngerageje nko gusubira inyuma gatoya, ni ukuvuga ngo urabona ujya hariya hejuru, ni ukuvuga ngo izi ni za contour twari dufite, noneho ushobora kwandika kuri screen ukandika ijambo poly PR PL heri ndende ivuga poly line, cyangwa se ukazamuka anda ribbon ya draw ugafata poly line harankiritse, noneho ukavuga ati start point ushaka guhera hehe umurongo wa muhanda wawe, specify start point ushaka guhera umuhanda wanjye hariya, noneho specify ni ukuvuga ngo umaze kuyiha start point y'ubwayo, ni ukuvuga ngo aho niho umuhanda uba uri buhere, ninza gukirika ubona hariya hatse specify next point umuhanda nshaka ko ugenda ufite ariya ma alignment, izo alignment zibuze kuva ari uko dukoze zarakorode manyine za ukoresheje amarike, ariko njye kubanza nkora indi alignment ya kabiri kugira ngo nze gukora iyi mihanda, ni imihanda ibiri itandukanye mu by'ukuri, aya ni ama alignment baratandukanye bivuze ngo ni amarode project atandukanye. Noneho aha ngaha ndajya guhita nkora alignment, urabona anda create design ndajya kuri alignment ngire create alignment from object, urabona ndahita nkirika kuri ya polyline naciye select first point nkande enter, umuhanda uzahera zeru zahera hejuru ukurikije aka gacumu karimo muri kubona aha ngaha, umuhanda uzahera zeru hariya urangire repo iyo utabishaka yuko bigira ukirika reverse, then iyo umaze kugera ahantu alignment urahita ubanza uyite ise na first of all alignment, turasiba ibi ngibi biriho wenda tuyite alignment 1 alignment 1, noneho type ni center line kuko ni center y'umuhanda, noneho description ushobora gushyira izina ryawe cyangwa site uri gushushanyiriza, ubu hano turi muri under general kuko dufite general na design kuri teriya, noneho umuhanda start point yacu irahera kuri 0.00, ushobora gukora umuhanda ugahera kuri 20 kuri kino kilometero 20 igice cyo guhera kuri 0.20 kidizayininga, ariko hano tuzahera kuri pedropere, ariho dufitemo general na design criteria, muri general harimo utungutu site ushobora kuyitinga ukayita izina, hano iyi site wakasiba hari handitse nemo ugahita ubyemeza, element style ni proposed cyangwa se existing, ifitemo utuntu twinshi uhitamo, hano turaza kuyireka iri proposed, no element label set bijya muri iyi layer yo hejuru, element label set ni ukuvuga ngo labels, labels ni ukuvuga ngo annotation cyangwa se ibyiza ku display za kugaragaza, hano biba byiza ushobora kuvuga ngo no label nta kibazo, ariko akenshi ngiye nkunda gukoresha all labels kuburyo niba hariho amasirope nimba aho yagiye ikora ivaria mbasha ibasha kumva ibyo ngibyo byose. Noneho hasi kuri add curve between tangent, tangent rero ni ya mirongo twaciye igiye ivunaguye, irakubaza ati se nze kurakoroda nze gushyiramo kavu hagati yaho imirongo ibiri ango yahindutse, noneho ugahita uyihereza radius, ndifata radius urumva yo ifite metero 100 ariko ushaka kuzihindura ukazigira munsi yazo, ni ukuvuga ngo ahangaha no kwitonda kuko iyi parametrage ahandi wagiye uca imirongo igiye ikomeza ifite inguni hagati, iyo urakubaza ati izakurakoroda ya kagati kukavanyemo, ni ukuvuga ngo ikora umuhanda ufite amakorosa adafitemo ari amaserikire cyangwa se ari amakavuzi, icyiza rero parametrage no uhita usubira hejuru ukajya kuri design criteria start design speed, ni ukuvuga ngo iyo ushushanya umuhanda uvuga vitesi ugomba kuwugendana, muzumva abantu bagenda bakarenga amakorosi baba barengeje vitesi
badizanye.